Hey guys, this is your guy Chimeji Tito all the way from TikTok. Mbaye ikaze kuri YouTube channel Electro Power Academy. Tubaye ikaze rero nimba ari ubwa mbere uje kuri iyi channel kora like, share, subscribe. Nimba usanzwe uriho hano kora like. So nkuko mubizi iyi YouTube channel ni channel itanga amafaranga, ni channel y'ibiceri gusa. Nk'urugero Faustinho yarari hano bushize yabahaye ibibazo ababikoze murabizi ibihembo yabahaye. Nanjye rero uyu munsi nje gutanga ibibazo 10 ababikora tubafite ibihembo byinshi cyane. Nukuvuga ngo iyi channel niyo channel itanga ibihembo. Wowe kurikira video ntihagire akantu kamwe kagutanga utumva ku buryo nyine uri bujye muri comment ukandika ikibazo babajije ati rimwe igisubizo ni iki, kabiri ni iki. Tugiye kubana rero ngiye kubahereza ibyo bibazo uko ari ibibazo 10. Nizere yuko kuko ni ibibazo byoroshye cyane, nizere yuko bitari bubananire pe kuko n'utuntu tworoshye na amazi. Sasa rero nkuko nabibabwiye mbahaye ikaze, ibindi tuvuganire muri comment. Twagiye ikibazo cya mbere, dutangire. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo album ya The Ben yitwa ngo iki? Ese ifite, tubwire nyine indirimbo. Okay, album ya The Ben yitwa ngo iki? Utubwire n'indirimbo ebyiri byibuze, indirimbo ebyiri ziri kuri ya album yiwe. Turabizi The Ben amaze iminsi ubushize yakoze igitaramo muri arena, urumva rero hari album nshya yasohoye yitwa ngo iki, hariho indirimbo zingahe, cyane ko afite n'igitaramo Canada azaba ari tu. Nizeye yuko icyo kibazo cyoroshye. Ikibazo cya kabiri, undi muhanzi wa kabiri nawe ufite album amaze iminsi ari muri tour, uwo muhanzi bamwita Bruce Melody, sibyo? Ibyo ngibyo ndabizi yuko tutabitindaho. Sasa we album we yiwe yitwa ngo iki? Ifite indirimbo zingahe? Nyine kuri iyo album hariho indirimbo zingahe? Ni ibibazo byoroshye cyane. Bibaze kukubwira ibintu urahita ukopera hariya. Ariko mbibutsa yuko dufata abantu 10 kuva igihe urebeye ino video, urumva, kugeza twongeye ku uploadinga hindi. Nababwiye ko Faustinho ubushize yababajije ibintu bijyanye na football, nanje kubabaza ibintu bijyanye na entertainment. So nukuvuga ngo tugiye ku kibazo cya gatatu. Muri ready? Aha, kibazo cya gatatu kiravuga ati, okay, mwese Kina Music murayizi, tubwira byibuze abahanzi batatu bari muri label ya Kina Music. Ibibazo byoroshye gutyo byananirande. Mbibutsa yuko ibihembo dutanga amatike. Tuvuge wenda nk'ejo bundi hari igitaramo gihari, tuguhe bamwe tubahereza amatike bakajya kureba nibiki, abandi tukabaha amafaranga, abandi babohereza gushopinga ahantu hagiye hatandukanye. Ariko icyo nabubwira ni channel y'amafaranga nyine. Ikintu ukora wowe no gusubiza ibibazo 10 tuba twaguhaye, ibindi na details zawe tuhita tugusanga rwose tukaguhereza ibyo watsindiye. Tujye ku kibazo cya kane. Kibazo cya kane kirabaza giti, Primus Guma Guma iherutse kuba, murabyibuka Primus Guma Guma yabaye? Primus Guma Guma season ya nyuma yabaye ryari? Yegukanywe nande? Ibyo bintu birumvikana. Primus Guma Guma iherutse kuba yabaye ryari? Yabaye ninde wayitwaye? Tayari? Twagiye ku kibazo cya gatanu.
ikibazo cya gatanu kiragira giti ariko mbere ko dukomeza nkwibutsa ko iyi ni YouTube channel Electropower Academy, nimba utarakanda kuri subscribe please kora subscribe, ukore like na share ku nshuti zawe nazo zize zitsindira no mafaranga kuko ntago wayarya wenyine ngo yamare, sibyo? Yego, iyi ngiyi ni nka group quiz nyine. Twagiye tudatinze. Ikibazo cya gatanu, mwese mu umuhanzi Bulldog muzi n'umuhanzi Riderman. Ejo bundi baherutse guhurira kuri album. Ndashaka mumbwire iyo album yitwa ngo iki? Kansubiremo ikibazo. Riderman na Bulldog bahuriye muri album. Iyo album yitwa ngo iki? Kuko iyo album nyene no hari indirimbo zabo bose kandi yasohotse vuba, nta gihe gitoya, ni hashize igihe gitoya isohotse. Yitwa ngo iki album? Dukomeze ku kibazo cya gatandatu. Ikibazo cya gatandatu kiragira giti iki cyo kiroroshye nta muntu cyananira pe. Kirasaba gutekereza neza. Ni ukuvuga ngo tuzi abahanzi ba gospel babiri. Ubwo ni babiri nyine n'ubundi ariko ntago ndi buvuga amazina yabo. Bujuje arena ni bande? Umwe wahora yuzuza ntago tubigarukaho. Undi nako nabangiye kubakopeza. Ariko uyu muhanzi aba bahanzi bakoze ibitaramo muri arena kandi barayujuje ni bande? Turacyari mu mwuka w'amafaranga, nako mu mwuka w'ibibazo. No kuvuga ngo hano hari ibibazo 10 turi kubaza. Wowe icyo sabwa no kujya muri comment ukabisubiza guhera ku cya mbere kugeza ku cya 10. Tugeze ku kibazo, tugiye kujya ku kibazo cya 7. Ni ukuvuga ngo ikibazo cya 7 nicyo tugiye kubaza. Ibibazo 6 tumajije kubaza, wowe urabona wamenyemo bingahe? Twandikiye muri comment uhereye ku kibazo cya mbere kugeza ku kibazo tugezeho udusubiza. Ni ukuvuga ngo umwibutsa yuko ibihembo turi gutanga harimo ibihembo by'amatike agiye atandukanye mu bitaramo bitandukanye biri kuba muri Kigali, cyane ko tugiye kugera nk'ejo bundi hari igitaramo cya John Legend mu kwa kabiri. Urumva yuko ufite amahirwe menshi yo kujyayo. Ibindi bihembo harimo amafaranga, harimo n'ibindi byinshi bitandukanye. Rero nimba ushaka ibi bihembo jya muri comment wandika ati ikibazo cya mbere igisubizo ni iki, gutyo 2 3 utubwire urabyumva gute. Ni ukuvuga ngo rero ikibazo cya 7 kirabaza giti, reka tube twinjira ahubwo muri sinema. Nago turi buhere mu muziki gusa. Ni ukuvuga ngo no muri sinema harimo ibibazo byinshi ariko ntago bikaze, murabizi ntago ndi kubaza ibibazo bikaze. Ni ukuvuga ngo ikibazo cya 7 kiragira giti, Ngenzi mwese muramuzi, hari filime yagaragayemo, hari nayo yagaragayemo bwa mbere. Iyo filime yitwa ngo iki? Kuko iyo filime niho twamumenyeyeho kuri iryo zina. Nayo filime yagaragayemo nyine bwa mbere. Ni ukuvuga ngo iyo filime yitwa ngo iki? Murayibuka hari kera abenshi twe tutaramenya ngo birajya he, mvahe na ndajya he. Ariko mutubwire iyo filime yitwa ngo iki? Twagiye n'ikibazo cya 8. Iki ngiki cyo kiroroshye kuko nta n'amezi 3 ashize kibaye. Urumva ko abantu baracyabyibuka kandi ni ibintu byoroshye kubifata. Ni ukuvuga ngo ikibazo kiragira giti, award za sinema ziherutse kuba mu Rwanda igihe gishize, za sinema apana award zirebana n'ibya sinema ziherutse kuba, ni na award imwe ubwo yabaye iherutse kuba y'ibijyanye na sinema yabaye ejo bundi, yitwa ngo iki? Ndumva ibyo bintu biroroshye. Aha, tugiye ku kibazo cya kangahe? Cya 9. Icyo kibazo nanjye nagombaga kugishyiramo kuko nanjye ndi kirandeba kuko ari icyanjye. Ni ukuvuga ngo rero kamanze manure. Hari filime nashyize hanze ejo bundi yitwa
Love Might Happen. Ni filime nziza cyane, filime y'urukundo, filime iryoshye cyane. Nubwo filime y'urukundo nziza iryoshye iteye amatsiko, wumve Love Might Happen. Ikibazo rero kiragira giti, ese iyo filime tubwire byibuze abakinnyi babiri bakinamo, havuyemo njyewe, babiri basanzwe uzi bakinamo, babiri bonyine, tubwire bashyiremo, unatubwire tugeze kuri episode ya kangahe, kuko isohoka kabiri mu cyumweru, na uyu munsi turi kwa gatandatu, kwa kane yarasohotse. Genda uturebere utubwire iyi video isohoka ni episode iri latest iriho ni iyi. Okay? Tugiye ku kibazo cya nyuma rero. Ndizera yuko byibuze mu bibazo 9 amaze kuvuga, iki ngiki cya nyuma ari cyo kibura kugira ngo ituzuza 10 ku 10. Murabizi rwose amafaranga ari kwibunza hano, turi kubaha amatike n'ayandi y'ubuntu. Turashaka kubabaza ikibazo cya nyuma. Uri ready cyangwa ntago uri ready? Ikibazo cya nyuma rero, ubu ngubu iki kibazo nicyo kibazo cyoroshye mu bibazo 9 navuze. Mana yanjye, iki ngiki nta muntu wagishobora, nta muntu nako cyananira, kuko iki kibazo kiroroshye. Ni ukuvuga ngo rero ngiye kukubaza, ninde mukinnyi wa filime wari waraburiwe irengero? Beze yakinnye amafilime menshi twakunze y'urukundo arimo amarira, mana yanjye sinzi ngo iki. Numva iyo filime y'icyo gihe muri za 2012 gutyo, uwo muntu nyine nyuma yaho yaragiye arabura. Ejo bundi from nowhere abaragarutse, ari kubica bigacika, ari gukina filime nziza nyinshi. Sindi babwira ati wenda nabaha urugero, subu nabwira ngo hari filime, okay, filime yose ari kuzamo muri iyi minsi iri kwitirebwa, mbese ni legend yigarukiye. Ni ukuvuga ngo uwo mukinnyi ninde? Yakinnye mu mafilime za 2012 gutyo, kina filime nziza z'urukundo, marira n'ibintu byose. Umukinnyi ninde? Tubwire uwo ari we. Ni ukuvuga ngo maze kubahereza liste y'ibibazo 10. Nuvuga ngo icyo usabwa ni ukujya muri comment ukandika ikibazo cya mbere igisubizo, ikibazo cya kabiri igisubizo, cya gatatu igisubizo, cya kane igisubizo, kugeza ku kibazo cya 10. Hanyuma abatsinze tuzatoranyamo abantu 10. Nuvuga ngo ibihembo rero ni ibi ngibi. Hari amatike y'ibitaramo biri kuba muri Kigali, tukohereza tike kajya kwirebera umuhanzi ukunda uri gutarama muri iyo minsi. Nuko nk'urugero ejo bundi John Legend azaza gutaramira i Kigali, Thames gutaramira i Kigali. Ni ukuvuga ngo ikintu usabwa ni ugusubiza ibi bibazo uko ari 10, ubundi ukabona itike yawe. Ikindi twagusaba gusharinga ino video ku nshuti zawe kugira nabo babona amahirwe yo gutsindira ibi bintu turi gutanga. Ko usibye n'amatike harimo n'amafaranga n'ibindi bihembo byinshi bitandukanye. We cyo usabwa nyine ni ugusubiza ibibazo 10 twakubajije kandi ukabitsinda neza. Bonus y'ikibazo cya ni ikibazo ngiye mbaza abantu muzansubiza, ariko cyo ntago kiri mu byihutirwa mu 10, ariko nawe ushaka kugisubiza nta kibazo. Nimba uri umuntu ukunda sinema nyarwanda, nimba uri umuntu ukunda filime nyarwanda, nimba uri umuntu ukunda kureba nyine ibintu byo muri filime za nyarwanda, tubwire ni igiki nkawe mu viewer umaze wumva bahindura muri filime nyarwanda. Ukuvuga ni igiki wumva muri sinema bahindura? Urabona tura filime nyinshi nagenze vugamo hano. Ni iki wumva abantu bahindura, nyine abakora izo filime bahindura? Cyangwa se ni iki wumva wowe ureba izo filime umaze kurambirwa ati ibi bintu ndabirambiwe, muhindure cyangwa mukora ibi ngibi? Mutubwiye muri comment section, ubundi mutubwire uko mubyumva. Njyewe nzagaruka nje kubabwira abatsinze abantu 10, tubahereze ibihembo byabo bitandukanye bagiye batsindira. Nawe rero uyu mwanya no wawe, subiza ibibazo ubundi
uzaba umwe mu banyamahirwe babitsindira. Njyewe ntabwo igihe nzagaruka. Ni ukuvuga ngo rero kora like, share, subscribe, utibagiwe comment, ubundi muri Electro Power Academy turabakunda cyane, nakagaruka.